Dukomeje kubaha ikaze cyane kuri Yuba TV. Clement Bagemahe nagarutse. Uyu ni wa mwanya tuba dushaka ngo dukomeze tubane namwe mu makuru atandukanye ndetse no ku batumirwa batandukanye. Umwanya mwiza rero, Biba TV twabazaniye umutumirwa mwiza cyane. Ni umukobwa, ni inkumi rwose ishima Kristo, ishima Yesu. Arashima Yesu rero kuko aha afite byinshi amaze gukora bijyanye n'ubuhanzi, buririmbyi, ariko twamwakira atangira atwibwira. Muraho neza, amakuru? Ufite isoni, uvuga cyane. Amakuru ni meza. Witwa nde, uturutse hehe? Twa Tuyishime Sabrina, umukobwa ni i Remera. Oya. Asa ni Remera cyane Kimironko? Remera, ni muri Remera. Muri Yesu njyewe muzi ahantu bitaga za Nyagatovu. Ndetse si muri, oya, ni Nyabisindu. Kandi ni muri Remera n'ubundi. Arakoze cyane. Uheruka akiri muto, none yamaze kuba mukuru. Sabrina, umeze neza? Meze neza. Turakwakiriye kuri Biba TV. Murakoze cyane. Uzwiho ko uri umuririmbyi kandi umaze kujya uririmba n'indirimbo zawe, ndetse uririmba ku magurupe atandukanye, ukaba umudirigente muri gospel. Waje mute cyari? Wari ufite izihe ntego? Intego nta yindi, ni uguhindurira abantu kuza kuri Kristo. Hari abakoze Kristo, hari abamuriho bamutaye. Baba bahari. Rero bisaba gukora ibishoboka byose kugira ngo tubakururire kuri Kristo. Kandi umuhamagaro wabyo mwiyumvamo. Na n'ubu uracyaririmba? Yego, cyakomeje. Indirimbo waririmbye, mbere yuko tukubaza ku bijyanye n'amagurupe uririmbamo n'uburyo ubakinga muri za studio ku bahanzi n'abahanzikazi bagenzi bawe, indirimbo waririmbye ya mbere ni iyihe? Kitubwire n'icyo wari ugamije kuri yo. Indirimbo ya mbere yitwa Ndabihamya. Nari mfite ibyo ndi guhamya kuri Kristo muri icyo gihe. Iyo inspiration iza, nari mfite ibintu ndi guhamya kuri Kristo biri kunyuza. Uyiririmba mu gitari cyangwa no ku ijwi wazamuka? Byose. Zamuka twumve. Yesu ni umwami ukomeye, arahambaye, ntawuhanye nawe, njye ndabihamya, ntawuhanye nawe, niwe mutware mu isi no mu ijuru, njye ndabihamya, ntawuhanye nawe, niwe mutware mu isi no mu ijuru. Mu isi no mu ijuru? Yego. Ariko mu kirere? Ko ego, mu isi se, isi n'ibiyuzuye byose ibyayo, mu ijuru ni iryayo, urabyumva ko niyo muremyi wacu, niyo muremyi w'ibiriho byose. Yeah. Okay. Ujya kuririmba rero niyo ya mbere? Umaze ufite zingahe ubundi? Indirimbo zirindwi zikoze, n'izindi zikiri mu nzira. Zikoze ku majwi n'amavideo? Amavideo ni atatu, n'amajwi ni Wahe, watangiye kuririmba ryari se? Muri hedini usengera no muri hedini? Nsengera muri ADEPR. Natangiye kuririmba kera, ntangira kubishyira mu bintu nk'ibi ngibi nyine 2018. Urumva maze imyaka 2. Ariko ngo uririmba mu magurupe menshi mu gihugu, ni ayahe n'ayahe? Yesuwe, ntabwo ari menshi. Ndirimba mu magurupe abiri. Nkaba muri New Melody, nkaba no muri korali yitwa Elayo. Elayo ni yahehe? Y'i Remera. Oya, ngiye muzi Kibagabaga, muzi Kibagabaga. Kibagabaga baheruka kera. N'ubu ndi kubarizwa kuri paruwasi. Okay. Arakoze cyane Sabrina twamwakiriye. Ni umukobwa wazamutse ashaka gukorera Imana mu gisata cya gospel. Kuririmba se wo byakumariye iki? Wumvaga bizamara iki? Bite kuririmba? Icyo bizamara numvaga cy'ingenzi ni cya kindi nakubwiye, nuko Imana igomba kunkoresha, nkayizanira abantu nyine. None se kuririmba wowe ubihuza gute? Uraririmba wenyine, ukabikorera mu magurupe no muri korali, ubihuza gute? Bikumariye iki kuririmba muri ibyo byiciro uko ari bitatu? Hanyuma ubikora gute? Kugeza ubu ni ndirimba mu magurupe abiri n'ubundi kuko nabivuze. Biramfasha rero kuko bibungikanya. Muri Melody ni itsinda. Byigisha? Umuziki. Urumva yo nyirimo nk'umunyeshuri. Rero ibyo banyigishije bifasha kubikoresha nyine muri ayo matsinda yandi, ko umuririmbyi n'ubikora anabyumva. Yego, New Melody rero imfasha kubikora nanabisobanukiwe. Sabrina, ni bande bahanzi bakwinspiriye, bahanzi kazi cyangwa abahanzi baririmbyi, tuvuga abaririmbyi bakwinspiriye, ni ukuvuga ngo uyu n'uyu n'uyu kuri njye ni modèle kuri njye kugera kuri? Urebye ni benshi, kubera ko buri wese afite ikintu ngenda mwigiraho. Ariko tuvuze mu byo gospel, umukobwa nasanze aririmba cyane nkiri mutoya, nkumva nyine aranyinspira cyane, nkunda kubivuga, yitwa Gaby Jeanne Kamanzi. Inshuti yanjye yaramfashaga cyane nkiri umwana nyine, nyagutya namwigana ngo ndebe ko bivamo. Numva nyine None ubu byavuyemo? Aya ese byavuyemo mbwira. Haracyari intera. Ariko hamwe n'Imana nzaba Sabrina, ariko bigiye kuri Gaby. Undi? Ari Gahongayire. Undi? Kabivuga. Nta bahungu uzi wafatiyeho modèle yo kuririmba cyangwa abagabo? Abagabo ku gihe cyacu hariho Dominique Ashimwe. Nawe ari mu bantu bamfashaga cyane. Uwo wenyine? Okay. Arakoze cyane Sabrina. Sabrina, kuririmba kumara iki? Biragutunze cyangwa ubikora nk'uko babikora bisanzwe? Ntabwo bintunze. Nese ukora ibintu bitagutunze kubera iki? Ntabwo bintunze, kandi ntabwo nta nubwo mbikora ntegereje ko wenda ngo byantunga gusa. Nemera ikintu kimwe: umugisha w'Imana ubaye ari mubi, byazantunga. Ariko ntabwo mbikora nk'umwuga. Harya umwuga si ikintu ukora kugira ngo ubone inyungu? Kikubesheho. Kikubesheho. Not Njye inyungu gusa. mbikora nk'umuhamagaro. Nk'umuhamagaro. Hanyuma Imana nibona ko umugisha wanjye ari buri, nzawakira. Muri make wize umuziki muri Melody, nta bindi wize kuri iyi si? Narabyize. Narabyize nubwo ntakomeje, ariko narabyize. Narangije secondaire, nize ibintu bijyanye na gestion informatique. Okay. Imbogamizi ugira ni ni ibiki uhura nabyo by'imbogamizi mu kuririmba kwawe? Uri umukobwa, bivugwa ko mu masitidiyo abakobwa rwose badakorana neza n'aba producer, Uburyo bumwe ku bundi. Wowe nta mbogamizi nk'izo uhura nazo mu masitidiyo? Nta mbogamizi ugira mu kuririmba kwawe? Niba zihari ni izihe? Niba zidahari wabikoze gute? Njyewe rero ntabwo izo mbogamizi njya mbyumva ko zibaho, ariko njyewe Imana yarandinze, ntabwo njyewe Waranesheje producer? Ntabwo ari ukuvuga ngo narabanesheje ubwo. Nta nubwo duhurira muri ibyo. Ikimuza nabo ni ikiba cyanjyanye. Muri make mu kuririmba kwawe nta mbogamizi ugira? Ku bijyanye n'ibyo ngibyo, ntazo. Ah, ku bijyanye n'ibindi? Ku bijyanye n'ibindi ubwo ni nk'ibiki? Nk'amafaranga uyakura he? Amafaranga. Ayakura he? Amafaranga. Yo kujya muri studio. Yego, Imana itanga umugisha kandi ikoresha abantu bayo. Yego, Imana yampaye abaterankunga baramfasha. Abaterankunga ufite ni abagore, ni abagabo? Ni imiryango yubatse. Uretse yuko nta kibazo, baba abagabo baba abagore, pfa kuba baremeye ko Kristo abakoresha. Nshuti bakunze kuri TV, twakiriye uyu Sabrina, atubwiye byinshi, uko yatangiye n'uko abikora n'uko bimeze. Sabrina, wageze kuri Biba TV, kuri wowe ni iki yagushimishije ugeze kuri Biba TV, ukurikije uko ubibona na hano turi kuri Kaizen Hotel byose muri rusange, ni iki cyagushimishije? Nkongera kubabona mwebwe, ntabwo nabaherukaga. Batwebwe bandi ubwo? Clement. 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 Ujye wongera irindi zina ntaryize. Bagema. Ntabwo nabaherukaga. Hanyuma n'abandi bantu ndi kubona hano, ntabwo nabaherukaga, byanshimishije cyane. Hanyuma ahantu turi, ubwa mbere mpageze, ni heza Hano cyane. kuri hoteli? Ni heza pe, ubwa mbere naza ahantu hameze nka Okay. Hanyuma tugushimire rero ko kuri Biba TV twakwakiriye, wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Twizere ko kuririmba bikomeje, utazabibamo nk'aba bandi tujya twumva hanze aha ngaha. Oya, nta gahunda yo kumuvamo vuba. Nakomeje. Yego, mwakoze cyane. Murakoze cyane.